Bimeze bite, muze? Ni byiza cyane. Ntabwo uravura ariko? Ndi umudogiteri. Uravura bya hatari kabisa. Nawe nkuzeho cyane ngo kanya bigahita byemera. Indwara igira imiti ya kinyarwanda. Ubwo se nizi nk'iyihe ndwara uvura? Zitubwire zose, unatubwiye n'uko abantu bakubona. Bo, indwara ni nyinshi igihe mvura. Zose zivuge, kugira ngo nimba hari umuntu ufite umwana cyangwa umuntu babana warwaye, cyangwa ku buryo nyine yakubona. Dore nk'ubu ngira bavuga kuri maradiyo ngo bafite imyaka 70, imyaka 40 gutyo, mbe bose bavuze maze ubundi ndazivura. Njye ngo bakuru bari ku maradiyo bavuga ngo barwaye indwara imeze nka paralysie, barwaye amaguru gutyo mbe. Izo ndwara ubwo ni n'izihe ndwara zikunda zitwa izo ndwara, kandi n'inyamahanga. Tuvuge nk'urugero ni ibikongomani, ni Tanzania, ni gutyo mbega n'Inyamerika. Kubera ngo bivura mu isi ni bake cyane. Ibyo ndabivura byose rero ngewe. Bikagenda. Ari ibinyamerika, ari ibitanzania, ari ibikongomani, n'ibyo nkora rimwe bihita byemera. Na za ndwara njya numva ngo kubita abantu. Ziba ari z'igicuri. Igicuri kivurwa n'abavuzi gakondo, hari n'igicuri kivurwa mu kizungu. Igicuri kiri kubiri. Ngo ufite kumukubita hasi, ikamwesura, agahwera, akirumagura, mbega akumagurika, mbega ukabona ko yarapfuye byanarangiye, uko ariko nyine ukabona abaye muzima. Ahanini izo ngizo za gakondo bazirebera n'abazungu badakora. Urazivura bikagenda neza? Yo, ahubwo se biratinda. Izindi? Izindi rero nk'abatagira ubushake, abakobwa babuze abagabo bazi iwabo. Ubu nawo ukabaha abagabo? Ahubwo se kumvaho umuti, ari nawo umuti bataje iwanjye. Agahita abona umugabo. Dore icyo basaba, ntabwo nshaka abuze amafaranga yo kuguriza umuti, wize no gusuzuma, amuhita amubwira ngo indwara yafite ni iyi, cyangwa kujya kubona umugabo ni iki. Iyo usanze agomba kuza mu rugo, nawe ngo uzaza mu rugo. Iyo atari ngombwa, ngo ndakuriza umuti nkamwoherereza. Akabona umugabo. Cyo mbonye nk'ubu wari ufite hano hafi aha za Buremera, umuti nawo wamugezeho ataje iwanjye, ariko yamanje kumbwira ko biri kugenda neza, kandi ngo bamwe bagiraga bigahita bipfa. Bigahita bikora. Niba ntanahazi cyo kuba nta murangi mugera ayifite, ariko umuti namuhaye gutya, ariko ngo ati ndabona bigenda neza iwanjye. Ariko ugana bikemera. Wumva ahubwo abakobwa baraje bakuyoboke, baho uwo muti, bibonera abagabo. Harimo benshi babuze ibintu nyine byanze by'imiryango n'ibiki byose, ugasanga byanze. Ntabwo rero n'ikindi. Abasore se bo, abakobwa nabo bonyine mu y'imiti, cyangwa n'abasore nabo? Abasore tutabyuka nabo ndarubyutse bawo umuti ubundi. Agashinge gateguka, nabo uwo muti bagakora akazi moteri. Aho imbundi igatanga umutekano, ikarasa neza. Nta kindi? Ikindi? Ubwo se abadamu n'abagabo? Bo, abadamu batabanyuze ndabahuza. Ingo zifite Ndabahuza bakabana neza. Aha. Ubwo se umugabo ujya ku ruhande nawe nawe uramuvura se, cyangwa? Umugore ku ruhande se? Bigenda? Ndamuvana ntasubireyo, akamba hamwe. Ukamuha imiti. Bikemera neza. Okay. Ubwo sinumva, urumva rero ko umuganga uba ukorera muri Simbi se? Iyi muri murenge wa Simbi, Kagari Umudugudu. Umudugudu Nyabukuru, akagari n'Inyangazi. Ubwo abadukurikiye bari kubyumva cyane, bafite uburwayi butandukanye, urumva ko ubavura bikagenda neza. Urumva rero nibakugane ubahe imiti. Nta kibazo pe. Kimwe ahubwo n'ikindi, ibintu bajya banyura bakanapinga. Harimo umuntu ushaka akaguma aho ngaho, ntabone nk'urubyaro. Rero amakuru ya kandi hagiye babikorera, kandi nabyo biremera. Ukamuha urubyaro. Uwo muti rwose pe. Bikagenda neza. Hari ikiba cyabiteye. Umugore uvuga ngo baca abantu bakuru, burya burya umugani ufite ikintu uganishaho, burya ntabwo Umugano. Baravuga ngo ubwo igitera, burya ikintu kiba kibitera, burya ikintu kibitera hashobora kuba ari nk'igitero cyabiteye, kigatuma adashobora kubyara. Icyo gihe mva ndakivura, umuntu akabyara. Umuntu agahita abona urubyaro. Ako kanya. N'abakobwa bari iwabo nibyo bane bazi iwabo. Kandi hari n'ibyo ntabwo n'abarozi, hari igihe bari by'umuryango wabo ndetse nk'ibyo baba bitungiye. Urabona ko bakera bajyaga mu mahanga bakazana ibintu ngo bizabarinda, ariko iyo bamaze gusaza byabuka abana babo bikabamerera nabi. Abenshi mu bari ibyo bakuru ubundi nta n'umuntu wabarozi. Uzi ko ntiyababwiye nyine kuva nibanga ubundi. Aha ntabwo wababwira ibanga ryawe. Oya, kuvura ajya mvura umuntu. gusa. Hari n'abaza basenga gutyo, oya, nibyo by'inama zimwe ryereka ngo nta bindi. Ubundi Nibyo ni n'udafite ubushobozi uramuvura, akazishyura nyuma. Nta gihari, ndagikora. Urumva rero ko abantu nibakugane, ubavure, ubahe imiti, kandi imiti yawe ubwo ngubwo nizere ko nta ngaruka igira ku muntu, igenda neza. Oya, ubundi njyewe amategeko mfite yo kuvura njyewe nahawe, ni ukuvuga ngo aho yawe waze nijoro, ese wese waziraho, waba ufite ukuntu, waba ntabwo ufite, ntabwo ushobora gusubira inyuma, kuko nawe nishe itegeko. Kuko icyo gihe, kuko nibwo mvura, sijye mbujya mvura mbajya gusenga. Ubundi nkavuga ni Imana, Yezu, Bikira Mariya, umuntu umwana wanyu ari kurengana, abaye ikibazo, n'umurenganure. Nibwo rero nibwo mvura umuntu agatakira rero. Nibwo rero njye mvura bagakira, abandi bakabananira. Abandi batazi. Impamvu ndabuvuze buri kuri, noneho ngusobanurire akantu keza. Ubu ku isi ubuvuzi ni bukubiri. Ubwa mbere uko ari Imana yo mu ijuru, ubwa kabiri ni ubwa shitani. Urabuze na shitani n'ibihangange, ariko nibyo byo dukora ntabwo shitani babishobora, kuko batesha n'abantu umutwe, kuko nk'uko bakoresha nk'ibyo byo kwa shitani, ntabwo uca na makeya, aguca niyo utazanabona, akavuga ngo guca n'inzu yawe unyishyure. Nk'umunsi kubura umuntu za mirongo iriya n'inzu ngo yagujije mategura, yagujije ntabwo ry'amafaranga gutya, yaje iwanjye umuntu umuhaye itike, namuvuye arakira, ubundi ameze neza ubwo. Kandi inzu ngo kamwe aho ngaho ibaze ngira ngo senyera nk'abo ngabo ndabanga, senyera ndabanga, genda guhahisha ugahabwa, sigara umarira nabi. Ubundi akishyura nyuma n'iyo adafite amafaranga. Uri muzima, uri muzima ntacyo utakora. Wenda wabona bitanu ukamba bibiri, sibyo? Izo rwose yambara ngo nabi, kandi yagize guca amafaranga utazabona. Umuntu wese amafaranga nuko n'ubushobozi bungana, kuko kurenganya umuntu byane. Ubwo rero murumva ko abadukurikiye, murumva ushaka imiti ya kinyarwanda, izo ndwara yagiye avuga, murumva mwajya mubona se waduha nimero yawe, abantu bakajya bakubonaho kugira ngo ibintu bibe bigenda neza. Nta kibazo byaba. Bakajya baguhamagara, ko harimo abantu baba barabuze aho bivuriza. Neza rwose pe. Ibintu byarabakomeye, kandi urumva wowe no kubakopura bakopa na makeya, urabavura buri wese, wowe icyo wita ni ku buzima bw'umuntu, ubundi ibindi akazabara. Ubundi umuntu arimo yo gusuzuma byonyine, iyo asanze arimo kuza mu rugo, nawe ukora akaza mu rugo, bitaba ari ngombwa ahubwo hari. Ubwo n'umuntu wakure ntagire impungenge, wajya umwohereza imiti, umubwira uko abigenza, ikamugeraho niyo yata, si ngombwa no kuyaba yaza aho ngaho iyo ubonye bishoboka. Oya. Ubwo rero mwajya mumuhamagara kuri 0729559, oya, 0729559046, 0729559046. Amazina yawe bakwita? Nzabakora Tarisisi. Tarisisi. Mukajya bamuhamagara rero, akajya abaha imiti, akabafasha. Urumva ko urubyaro, imitwe idakira, indwara zifata mu bitsina zinahwe, umuntu zimukubita hasi, zifata ku maguru ukagira ngo N'abakobwa ni n'abakobwa babuze abagabo. N'abakobwa ngo babuze abagabo, n'abandi bacana inyuma, urumva ngo Nabo ndabagabo. bikaka. Abagabo bakabona Ubwo neza. rero mumurebe, abaha imiti. Nta kibazo. Kandi abadukurikiye mukore subscribe, mukore share, kugira ngo zino video zigere kuri bantu bose, bibonere imiti, bigende neza, kugira ngo burya ubuzima nibwo bwa mbere, kandi umuntu yariho akora byinshi. Cyane. Ubwo rero murumva mwamugana bikajya bigenda neza. Ahubwo hari ikintu navuze numvise nyine kuri radiyo, numva ndagishimye, kuko nkunda kumva radiyo cyane. Baravuze ngo hari abantu bo mu madini ngo bazabona kujya kwivuza, bakagenda bapfa, ngo bavuga ngo barabasengera. Numvise ngo ikintu cyose kuri radiyo ndagishimye cyane. Baravuga ngo barabasengera, bakavuga ngo bazira umuntu ukagenda apfa, uzarwa kujya kwivuza, uzajya utangiye kuri muganga. Ntabwo byakunda. Bavuze gakondo bariho, mu kizungu bariho, kandi noneho bazi ko gakondo hari indwara gakondo tuvura abazungu badashobora kuvura. Nanjye sinashoboye kubaga umuntu, ariko nanjye nshobora kuvura izo batavura. Ahubwo icyiza ni uguhuza umurongo. Ubwo rero urumva icyiza ni uguhuza, kandi buri wese akivuza, kuko ubuzima aribwo bwa mbere. Neza da. Ubwo rero bantu abo b'amadini mubuza abantu kwivuza, aho abo ngabo ntabwo ari byo. Ahubwo umuntu buriya nimba no kujya gusenga, ugomba gusenga uri muzima, ntabwo wasenga warwaye. Ubwo rero urumva ko abantu rwose batari kudukurikira, bari kutwumva, nizere yuko mwabyumvishije, nizere yuko mugiye kubikora kandi ibintu bikagenda neza. Namwe mukazaza gutanga ubuhamya muvuga ati Hatashye umuntu umwe ugira kurengana ahubwo noneho. Murumva rero mumenya amakuru, wenda nimwari muyazi, ariko nizere ko muyamenye. Ntabwo bazi, turabavura pe, mu mahanga turabavura kandi bataje mu rugo iwanjye. Bataje mu rugo, hari ukuntu mubikominika, wowe ufite nimero zabo, nawe bafite iyawe, murabivugana. Ubwo nizere ko baraguhamagara abayikurikiye. Imiti ndayohereza. Ubundi ni uzajya ubabwira uko bigenda. Nta kibazo gihari. Ciao ciao, sawa sawa rero, umunsi mwiza. Mugire amahoro kandi Imana ibagire umugisha.